Надел я камню, не бдишим. Видосанской. Я газу и муци. Где кого купить цингуру, чанго кого дропинга мингуру, кино дилимбо, я бармуда девести. Абгада еле. Как угил, а бабара террорад. Окей, газрео, тквади, кула сабскуа блека ди коммент, и не укрытив. Jamai ngadat Vestia maya time ya sia buni iPhone sindi honi Nokia Via nyumukunda cyane ubona wundi muri kumva usibye ko uri kumva witsa witsa nige Pacific umunyamakuru uri kubagerayo iyi TV ya nyumukunda noneho reka duhere hano muri mu Rwanda kuri abastar ariko tuvuga ku muri mwe Inkuru imwe inkuru idasanzwe yaba bahungu yaka gakino k'abahungu kazanjije eshatu gizije eshatu ese injije eshatu nibande okay guys tujye kuvuga makuru ya element da Davis okay murabizi neza ko indirimba Blamuda yari indirimba Davis ari Davis bushari na Bulldog indirimbo umuhuga akaba yitaye imbaraga nyinshi cyane cyane ariko uyikora yayitayeho amafaranga menshi kugira ngo video yayo yonyine igere hanze ariko havutsemo agakino k'aba bana bagiyeho bagakiniraho batazi ibyo bakiniraho indirimbo bahoze bavuga ko nuza element ashishura indirimbo z'abandi bantu bikomeza kugenda byanga babihisha none final biragaragaye element arenda kibindirimbo z'abandi akagira utunurunda akagenda ahindaguranyamo adukuramo ashyiramo tundi none wakuvinye ukuvira ko zicuragitse neza ukajya ngo ni element wayikoze akora ibikise noneho kariya kara ngo ni element nako niriri abava gigize akazi kadashoboye cyangwa gukora akazi katarake muribuka neza igihe bajyaga muri Nigeria umwana amanukanye indirimbo ari Blamuda iri ari gukora Davis bushari na Bulldog yabakoreraga arayimanukana icyo gihe ayimanukanye yarayitwaye igeza hehe muri Nigeria baratembereye babaje gutembera umwana ashaka gura n'uwo bita saxo nako umujya bita saxo ba murabizi ko ni umujya mucuranga boro bita saxo uyu muhungu mu bucuranzi ni umuhanga ku rwego rwo hejuru babagiranye amasezerano Bati mwa kuya maseza na mga tufa wungu. Wasi ndiri mbo kui chenye no mistidi. Wacha. Nga wada yundi. Shay. Ndiri mbikawa. Ya kunzu. Kwa nindi za kurusha ho. Wasi na kwere ka. Utumanu mnyeri ni kore. Mpapa bugi. Eto nudu nutu. Utumanu mnyeri. Data. We. Devisi yukure yumunu. Amurezi jipangu. Unindi. Ugo na undi yafashe ni element niko element arajya amukinira indirimbo Blamuda nayibonye muri maje kwibereka uyu musore arajya arabakinisha ku buryo butari busanzwe umuhungu arangije ati indirimbo bro nayirangije aba arimukubisa kimara kwimukubitsa umuhungu nawe abagiye gukora amashusho yamuhenze ku rwego rwe hejuru ngubwe ko indirimbo yatwaye amafaranga atari make ntabwo wabasha kubyemera umuhungu indirimbo kugira ngo ayikore amashusho byonyine byamutwaye miliyoni 6,500,000 y'u Rwanda amafaranga y'u Rwanda bimaze kumutwara amafaranga umuhungu icyo yakoze yadropinze umuzigo hanze ku ka YouTube channel kiwe Chimba kushira hanze ndirimbo. No, umujama. Wo muri Nigeria, saxo ba, abahamagaye kakana kacu ko mu Rwanda ngo ni element.
Я не могу. Bamukubita icora kabiri areba telefone ajugunya ku ruhande umusaza amubwira ngo ntuzigire ukina n'umuntu nk'uko ushaka kunyina ese areba tunga elementi nta kintu yigeze avuga cyangwa bwe Davis indirimbo yaramaje kwitura hanze maze indirimbo urabizi ko amaze amasaha 20 nande gusa umwana w'umu Nigeria avuga ati reka nze mwereka ari ujya mwakebwa ngumva wa element nshaka kuvugana nawe Jamanga kuvugana ati nkuhaye amasaha 12 yo kuburaje kurutsubiza cyangwa ndiri bive kuri YouTube isibwe burundu nuko rero umbuhungu ntabwo yigiza byumva ndagato ahubwo icyo yakoze yamuriye sine wana yavuze ati nitwatwanda twahado kicukiro Niba abana bigahombo bamwe baza basize tukabiha indirimbo abasare bakazikora bagataha bari kwimyiza imoso kandi aribo bazanye igihangano aha niba muri wandi fite 5 muri zanjije 6 zigendana reka nzibabwire izo njije 6 sha noneho mana yanjye we umva zirajije 6 reka zibabwire harimo iwo bita coach gaye Hagikutaho Bruce Birundi. Yaba we akaza none uhitere imiti kaka ndakinjije. Bashutse bagatwara miliyoni 20 zako zose bakazigika. Noneho ibintu ni danje bahongo. Uwo bitsa Davis yavuze atumva mbabwire. Ibyo si bindeba kuba mwaragiye muri Nigeria hehe. Ntabwo ibyo bindeba. Icyo nyine ni uko mbona indirimbo yanjye. Gusura mujama ntabwo abaciye amafaranga menshi. We yabwa ati muraba miliyoni 1,800,000 indirimbo mwongere muyisubirane kuri YouTube. Ni mutayamu. Indirimbo sizigera ijya hanze n'umunsi wa rimwe. Uriya mujama sexpa yabikoze kugira ngo hano iwacu muri East Africa kuko murabizi ko asanzwe amenyerewe muri bihugu bya West Africa akura ba Davido agakorera ba patracking n'abandi banzi bajya batandukanye benshi b'ibyamamare kujya ngo no muri East Africa afate n'izina cyangwa abashe kuba yagaragara bakoremo mu rwego rwo kumenyekanisha ibihangano bye cyangwa ikintu akora injyana saxo acuranga Rero bano bahungu baramusuzuguye bamwereka ko ari cipu ari munsi ibirenge byabo. Noneho Davis we yavuze ati jewe ntago ibi bintu mbyumva. Icyo wakora cyose kama mbaya mbaya ni mbaya ndagukubita mu rukiko njyewe ntago ano mafaranga nayatanga. Hejuru ubujiji bwanyu. 155 mufite ubucucu bwinshi cyane. Ikiri kuba kigayere. Iki Bruce Melody hakiyongera element. Ati mwabahungu mwebwe mufite ibibazo byinshi cyane kandi mutabasha kumva mu bihangano byanyu mukajyaho mukabikiniramo kuntu bidafite imbere na 12 mutanza gutekereza mwebwe mufata intoki muronde kuri iyo mitwe yanyu kuri ibyo bitwe byanyu mutekereze ntabwo amafaranga nyishyura nibiba ngombwa ngiye mbahaye iminsi ine we ni Davis Nabona igihangano cyanjye kiri baka era miliyoni 1,800,000 mwabyishyuye nasubirana igihangano cyanjye musabe gukora subscribe like and comment kuko irakenewe iyi ni kuri TV yanyu mukunda cyane muri benshi igihangano cyanjye nkongera ngagisubirana turahangana tutabashya mu rukiko mukurikiranwa n'amategeko Uyu mungu Davis ntabwo yigeze akomeza ibintu cyangwa ngo abiremereze. Iriya ndirimbo Balamuda yakoranye iyo muyibuka neza ko irimo uwo bita Bulldog Bushari hamwe nande na Davis nyirayo. Yatwaye amafaranga ajya kuba muri miliyoni 6,000,000 kugira ngo ikorerwe amashusho audio yo situzi. Noneho Uriya muhungu muri Nigeria arabamagara muhungu akuta asaga telefone ngo kumwita ati basazwe ndi bamagara bakaga kunyitaba buriya nibwo bucucu mu bugoyi abantu umva ko ari abastari bafite
bakwiye gufata telefone yose. Reka hano mvuge noshe. Sex Ballaster, uyu mujama wo mu Nigeria, yagaragaje kwitonda cyane cyangwa kwereka ko buri kimwe cyose agomba kugikora neza, izina rye rikamamara. Ariko bano bahungu muri 155 baramusuzuguye. Noneho bitewe na kontara yagiranye na Kayele, noneho arebye kuri konta cyangwa konta ere yagiranye n'uriya muhungu, ntabwo yigeze amubwira ko agiye kudropinga z'umuzigo, nyamubwira tuva musa. Urabibona neza indirimbo nayo kubisa hasi. Ariko nta buceri ndagira ngo winjize, maze nkukome inote zawe twasezeranye, maze umuzigo uba uri gukora hanze. Nuko Elementi yanga kumwitaba, noneho Davis nawe yavuze ati kaba mbamba mu rukiko. Indirimbo yanjye Blamuda nayo ikoze igise immense. Sexo Ballaster ndaje urakukomeza uramubona aho ngaho, ni umuja wo mu Nigeria acuranga indirimbo ya saxo, akaba akorera bano bahanzi bagiye batandukanye bagiye bakomeye, yaba ari ku isi hose asigaye azenguka uyu musitari ku rwego rw'isi. Bano bahungu bagize gutya aramusuzugura, amaze kumusuzugura ati reka noneho ngiye icyo nikora nk'umusaza, reka ngira ute nkuriyo kano karirimbo baza miliyoni 1,800,000. Mani ntabwo ari babana b'inyamirambo baguhamagara ukanga kubitaho na telefone ukayicarira, ahubwo uyu ni umusitari intanashonari, icyakora icyavuze kirakorwa. Ntabwo ari nkawe ujya kuripotinga kuri YouTube ukaripotingaho umunsi wose, iminsi itatu yose urwana na YouTube ngo bantwara igihangano. Ubu ni Bruce Melody, indirimbo y'umwana w'igahombo yaramuri potins, umwe bayita ibanga yakoranye na Sean Breeze wayita True Love, hagije arayiripoting indirimbo iri ripoti. Ni ko copyright zone. None bano bahungu kano gatsinza ko muri 155 kayobe na coach Gayele na Kabruce Melody hamwe na Karebet injije eshatu zikorana, buri wese arabizi ko ari injije eshatu zishaka kwishyira hejuru zikaruta abandi, bakoze amafuti bakinira mundi mwana kandi bitari bikwiye na gato. Kora subscribe, like and comment. Ikiganiro n'icy'ubutaha turabagaruka tubazane andi makuru mashyashya. Iyi ni TV yanyu mukunda cyane, turabakunda we. Sawa ikiganiro cyo n'icyaha. Sex Ballaster, reka mubereke. Sex Ballaster musore wacu nawe undi ni uyu nguyu, niwe bari abahungu bakiniyeho bagatwara ibye, muramubona ariko yo. Ntawundi wasizemo ari amajwi n'uyu musore ngo umusore wacu ntawundi. Sex Ballaster, reka mubereke. Sex Ballaster musore wacu ntawundi ni uyu nguyu, niwe bari abahungu bakiniyeho bagatwara ibye, muramubona ariko yo. Ntawundi wasizemo ari amajwi n'uyu musore ngo yala amwita saxo.
Saxo Ballista. Dore n'uyu nguyu bagiho bakajya kwibiraho gukiniraho kandi abana ntabwo bajya bakina. Bano bana babikoze byarabavunye. Sawa sawa murakoze. 90 TV yanyu mukunda yabagezagaho utuntu tw'ubwenge ngo.